Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muvandimwe, arabaza itegeko rireba umuntu usiba adasari cyangwa se uwanga gusiba yitwaje ko adasari cyangwa se atasenze. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Gusiba udasari ibingibi ni ugukorera ubusa, nta nubwo binakwiye ko umuyisilamu asiba ngo narangiza ntasari, yaba yitwaje ko urugero wenda hari ibyo yisize adashaka gukaraba kugira ngo asenge, nk'ibiba kuri bamwe mu bagore badatinya Imana batemera Imana n'umunsi w'imperuka, bashobora gushyira imbere ibyo bisize mu gushaka ubwiza bakabirutisha isengesho cyangwa se bakabirutisha Imana n'intumwa yayo. Abangaba batinya Imana kandi bamenye ko isengesho ari ryo rihatse byose kandi kari bwo utabazi bwabo, ari nabwo bwiza bwabo kurusha bya bifu bisiga na bya bindi bitandukanye bisiga bibeshya ko bari gushaka ubwiza, ariko ubwiza bwa mbere n'ubwiza bw'imbere y'Imana. Bityo umuntu wasibye abagomba gusenga, umuntu wasibye abagomba gusenga aramutse atanasenze abishaka abizi nta mpamvu afite, uyu nguyu igisibo cye kiba ari impfabusa, kubera ko igisibo kigomba kugendana no gusiba, ariko kuba impfabusa ntago bimwemerera kagomba kurya, kuba impfabusa ntago bimwemerera kagomba kurya. Ari naho tuvugiye no kuwa kabiri, wanze gusiba yitwaje katasenze cyangwa se katari busari. Aramutse yitwaje katari busari bityo akavuga ngo ntago uyu munsi ndi busari nta nubwo ndi bunasibe, ahangaha uyu nguyu yaba ari injiji kandi ari no mu rwego rwo hejuru mu kwigomeka ku mategeko y'Imana no kunangira, aho umuntu ateganya katari buze kumvira Imana hanyuma agashaka gukoresha icyaha nk'urwitwazo rwo kugira ngo akore ikindi cyaha. Kureka isengesho n'icyaha no kureka igisibo n'icyaha, bityo noneho yitwaze ko atari busari bityo agiye kureka isengesho kubera ko atari buze kureka igisibo kubera ko atari buze gusari. Ibi ngibi n'icyaha kibi kandi gikomeye cyane, bityo icyo abasabwa kwicuza ku Mana no guhita asari akanasiba. Hanyuma aramutse nanone yacitswe n'isengesho, iyo umuntu acitswe n'isengesho aba asabwa kuryishyura, ntago aba asabwa kwica n'ibindi mu mategeko y'Imana ngo kubera ko hari isengesho yishe. Ni nk'uko ngoko umuntu atemerewe kureka isengesho ngo nuko hari irindi atasenze, ahubwo abasabwa guhita yisukura agasenga akishyura rya rindi ryatasenze, hanyuma agasenga n'andi ayakurikiye arikurikiye. Kabone nubwo yaba urugero ari ku munsi atasenze amasengesho ane cyangwa se angahe, icyo gihe rya nyuma ashatse gusenga, iyo ageze nyagasani amugiriye impuhwe akagira umutima wo gusenga, abasabwa guhera kuri yandi atasenze, guhera kuri alfajiri n'urugero, akayishyura, akishyura dhuhuri, akishyura al'asri, akishyura magharibi, hanyuma akabona gusenga al'isha. Ariko ntago byemewe ko umuntu areka isengesho kubera ko hari irindi yaretse, cyangwa se ngo areka igisibo kubera ko atasenze. Wallahu a'lam.